Guys, tugiye kwiga kubalansinga right and left hand. Tugiye kwiga kubalansinga ibiganza bibiri cyangwa mu buryo bwo gucuranga bass ndetse na right. Ngo tugiye kwiga aho ngakano ko tugiye kwiga mu isomo ry'uno munsi uko abantu benshi twabonye yuko ari ibintu bibagora cyane. Noneho tuniga no kwiga gucuranga bass left wenda no kwigisha akantu gato kugira ngo tumenye kubalansinga. Ngiye kubanza mbereke akantu turi buze guheraho akantu turi buze kugenderaho tubigisha kubalansinga amaboko abiri ubwo ukanuko ngiye kubanza gucuranga noneho nanakoresha n'akantu k'akabaze wenda tuza guheraho twiga ku bantu gucuranga baze bikunze kugora cyangwa no kubalansinga left hand na right hand nibyo bintu nibyo tugiye kureba ubwo ngiye gutangira mbanze ngacurange. Guys, aho kano ko tujye gukoresha twiga kubalansinga two hands cyangwa ibiganza bibiri cyangwa bass ndetse na right. Noneho kuri wenda duhere kuri right. Abantu benshi ikintu kikunze kubagora ni kubalansinga light and left. Icyo kintu cyo gikunze kubagora none nicyo kintu tugiye kwiga kugira ngo wenda ibyo bintu mujye mumenya kubihuza. Noneho wenda ngiye kubibereka dukoresheje aka kantu ka beze. Noneho irimo gucuranga rero gutya kuri base. Kano kantu ni ukugacuranga wenda mbanze nkabereke kugira ngo tuze kwiga kubalansinga wabanje kumenya kano ka base. Niko ni ukuntu ndi kubitwara. Noneho kugira ngo ucurange kano kantu murumva akenshi dukunze gucuranga muri kumva yuko ndi gukora kuri sin kuri C sharp yo ruguru. Ndakora kuri C sharp nkoresheje one note. None ndakora kuri C sharp none najya kwimuka none nkaba nakora kuri F sharp. Noneho murabyumva wenda turi no kwiga no kubalansinga uko nkoze kuri
kuri C sharp. Ubwo nimba nkoza ngaha kugira ngo wenda wiga no kubarasinga. Ubwo nimba ndimo ngira nahangamba ndimo nimuka kugira ngo nima muri beat yacu arimo akopanya ntaza gusigara. Ugurumba mba nimutse nyine. Noneho turebe no kuri bass. Reka turebe no kuri bass wenda byose tubirebere hamwe. Nongeye kubitwara gake gake urebe uburyo ndi kubarasinga uko nguko ndi gucuranga. Noneho twaje nari naberetse kano ka base. No kuri light nari naberetse ukuntu ndi kubigenza. Naka ngaka wenda naka kabaze. Gurumba akantu kibanga karimo nimba nkoze kuri no siyo hejuru no kuri baze uyitucuranga. Ngira umuntu kubyumva ndakora ahangaha. Urumva ndi kumera nkaho ndi kubijyanisha. Murumva yuko bimeze nkaho biri kujyana nyine iyo ukora gukoresha umuvuduko ukimenyereza ukabimenyera. Ndizera yuko muri kubibona akantu ka base. Ndizera yuko mwakabonye twari turi gucuranga noneho no kwiga kubalansinga. Ndizera yuko ari ibintu bigaragara. Hanyuma nyamukuru akantu twigaga tugiye kugashyira ku murongo twite tukumva nimba twese twabishobora cyangwa twumve nimba uko twabyize koko ariko nawe wabikora. Guys ndabashimiye cyane yari channel icishwa amasomo ajyanye no kwiga gucuranga piano. Hanyuma njyewe na Rodrigue nkaba tumaze kwiga na rino somo. Ndizera yuko iri somo ari ikintu ryabafashije. Nimba ari ikintu ryagufashije twagusaba kugira ngo kandi subscribe duhe like ndetse dukomeze twigane piano kandi ukomeze unadukorere share. Nimba utarakoze share ku nshuti zawe ukomeze udukorere share kandi ibindi Imana izakomeza kuba umugisha. Turizera yuko tuzagenda twigana byinshi. Icyo tubasaba ni like, subscribe, comment. Ibindi Imana ibahe umugisha. Turabashimiye cyane rero abantu tumaze kwigana no piano cyangwa isomo ry'uno munsi. Imana ibahe umugisha. Thank you very much.